Mbere none ko waruka twimeka nshobora kwisuza. Tuzongera kudukinisha n'undi munsi. Reba wanjye, ibuye ryari rikaze ko njye uziko nagira ngo muri guterura na Je bari inkoni yari bane mwana. Reba bazambuza uwo ntumwa twateruraga weho wikoreyeho gusa. Si habaga ngo ni ukubyimba. Zibuye nikoreye. Yewe da, ni iki kirimo? Zibuye nikoreye. Reba aha. Reba ukuntu nahinnye kugira ngo ndyikorere. Weho nyine ni uguhina gusa, ese hari Ubundi mu kazi n'ikabutura ikoraga n'izi nkweto. None reba njyewe ngize ikabutura n'ipantaro. Ubwo sinikoreje ibintu bingahe? Ubwo nijye wakoze akazi karenze ipantaro akahe? urayikorera. Nikoreje byose. Nikoreje byose. Mwana byitwa. Ubwo akazi wagira ngo njyewe wagakoze mwana. Uyu ni umutipe twapezaga tugaterura. Noneho njyewe mwamwikuraga muri babiri, njyewe nkikorera ndi umwe rero. Hari ikintu cyakoreye ubusa mwana, igihe nyine twigeze kuko kijama baratwishanga kigira baracishura banyihereye aganje kijama ngo naje ndagiha. Ubwo se nawe ntibamuhaga? Wapi, cyarageze ngo Nabaterurana na bose ntawandya mwana we. Kuko ukuntu nari ndi gupeza ubu ukayajana se. Ntabwo byabaho, ntabwo byabaho. Gira vuba kuko Noneho tugiye kunywera ikigage. Gira vuba mwana, icyaka kimeze nabi. Gira iki se kandi? Ugira iki? Ndetse ntaho twakoze. Se. Ese nimba mwakoze nje mwankoreye mbese mubugize ngo ndi kubabwira? Amafaranga baguhaye se? Mugize ngo ndi kubabwira, nta mwateruye nta ntango mukubyumva. Ngo? Ese wagize ngo ndi muri joka? Ubu ushaka kumbwira ko nakoreye Reka ubusa? wenda muzibonema wenda muri ikintu bishuza. Indi. Ariko buretse manze ntabwo nangwa n'uyu nta kintu yakoze. Indi Ariko cyakoze. wowe ubura waterura. Nuko se njyewe wakoze ukuntu nahinnye Wenda wowe n'amapantaro. tuvuga ngo supadipe y'ijana wayibona. Nuko se nta na supadipe nizo ndaha abana. Ubwo murampirenze, nta kintu nakoze. Oya, ntayatugenda. Aya, gira vuba mwana. Gira vuba mwana. Uretse ari kuvuga. Gira vuba mwana, nta ntacyaho ubusa mwana. Bampereje bibiri ngo namwe ndabaha. None twakoze turi bangahe? Wiyibagije yuko ni weho bahaga make. Niweho bahaga make. Baguhaga 400, agandi gasigaye ni agahe? Abo mwana. Gira vuba. Ubwo byapfuye. Gira vuba, mwana. Byapfuye, byapfuye. Oya mwana, gira. Yishwe n'iki? None mwana, uru rusenda ndi kugenda mwana. Reka mbabwire nawe, sibyo? Ntabwo Reka mbabwire, hari umugabo nzi uri gutanga. Oya, manza uduhe amafaranga. Ubwo nje ganje mugaragiye kuba gavuye mugende mugikore Oya. mwiye. Oya, none se wagaduha se natwe Ibyo twakoze byose. agacuga kahava nawe ukaja kugikora. Ugisha icupa nangahe? Icupa nangahe? 180. Icupa rijana umuntu wese ugura ukumva. None se amacupa atatu gose ugajana jese ntahira ntanakoze se wakoze wenyine. Byumvikana nanje. Sha mwana, gira nanje vuba. narakaye. Gira vuba. Gira. Ntabwo mwankoreye. Warakara, utarakara urishyura. Uragadu. Ahubwo rero wa musore akakugoka. Nizere ko ari ibyo muri. Wa musore Ntabyo, akakugoka. ntabyo kuba mu- Uraducura umwuka rwose, turagakwaka Rwose ugende nta nta na rimwe urasigara uragaduha, ntabwo uragaduha. Kimanza mutera bagaga igisoro mu gitiyo. Mwana. Gira. Yego, uragamba, uragaduha mwana we. Umva ibintu byanyu byagoranye. Gira ahubwo twakubwiye tuti. Oya, gira mwana, gira umutwe, urusenda ndi kugenda mwana. Ntuzi ushaka kuvuga ko nakoreye ubusa? Negende. Ubwo nakoreye bwerere none. N'abantu bari kubyumva, bari no kubibona. Bari kubibona, ariko nta mafaranga waduhaye, nabo babonye ko ntabwo waduhaye. Turi guhambira. Tugutambutse. Imbwa siniwe guhambirwa ko. Gira, gira cyangwa. Gira mwana. Warutwa no guhambirwa. Cyangwa yizane tuyisaturemo gatatu. Gatatu. Buri wese ajyane Buri wese igisate. ajana. Nagabariye mwana. Bari ku mubare. Zana natubariye mwana. Oya, ko muri gutega ibyo biyozo mwadupanze muri kubona hano muragabana hirya. Ese wanjije ibintu twakoze? Amarira mwe muri kubona hano murabona hirya. Karaka mwana. Ibintu se zana vuba vuba mwana. Aga mwana, byarambabaje mwana. Kureba urabisha. Turi kureba boss kandi ariwe hagahaye twabikora. Kamwe mite nkica nje kujya mu ko biri se. Mwana. Uyu mwana ndi kubona ashaka kujya ngo tumanze tumushyiremo. Ubwo ngo ntayaduha amafaranga yacu Ntabwo twamuteye. ntiyagaduha. Muri ibiki se? Uragaduha, ntabwo gaduha. Ntabwo uhagaze. Uraduha amafaranga yacu, ntabwo duha, tumaze tugucira kugira ngo wemere. Ntabwo urazana ku neza. Uragazana, ntabwo uzana. Zana, nta n'isoni. Uyu munsi wa Ko nanje mu mpaganje. Wewe ubwo wakoreye bwerere, none ko waruka twimye ko nshobora kwisuza tuzongera kudukinisha n'undi munsi. Reba wagegeraho. Nimujane n'ubundi kurindisha imbavu z'imisoro. Igikoma.